Ibihe byiza kuri mwese mwahisemo gukurikira gahunda za BTN TV muri aya masaha birimo yatuye kubagezaho amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Rulindo umuturage yishyikirije urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha nyuma yo kwica abantu babiri. Abantu nka bariya kwicwa mu buryo budasobanutse byatubabashe, babatemaguye bamenaguye imitwe ku buryo mbese no kuba ducisha imbere babajyana ni nko kuyobora udupande pande, niko nabonye babazingazinganiye mu ihema. Yabishe nabi yabashinyaguriye, ntago sinabona uko mbivuga. Abanyamuryango ba koperative Koprike Cyunuzi ihinga umuceri mu karere ka Kirehe baratabaza bavuga ko ubuyobozi bwabo aho kubateza imbere bukomeje kubasubiza inyuma. Yuko niba bene ibihombo nk'ibyo no turimo, ubu si ibyo no turimo, u president vice president azi hano azi ingaruka yabyo, ariko umusaruro uzaboneka ategeke uko ashaka agene uko ashaka. Perezida Mohamed Bazoum yatawe muri yombi n'abasirikare bashinzwe kurinda umutekano we. Azi muri amakuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye Liliane Iradukunda. Mbibutsa ko kandi amakuru yacu hagiye no guca kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda. Aya makuru reka tuyahere mu ntara y'Amajyaruguru, aho bamwe mu babyeyi bo mu murenge wa Kagogo ni mu karere ka Burera bavuga ko bahangayikishijwe n'abana babo muri bihe by'ibiruhuko bari kujya ku kiyaga cya Burera, bakaba bashobora no kuba ngo bagwamo, bagasaba inzego zitandukanye gukazaha umutekano kuri kiyaga. Ni mu gihe ubuyobozi butangaza ko hari inzego zishinzwe umutekano, gusa bagasaba ababyeyi kujya barinda abana babo kujya ku kiyaga cya Burera bitewe n'uko bishobora guteza impanuka. Gaston Nirembere. Mu gihe cy'ibiruhuko usanga hari abana birirwa ku kiyaga cya Burera, bamwe bagiye koga no kumesa, abandi bajyanwe no kuvoma amazi, ndetse ngo hari n'abirirwa ku nkengero z'iki kiyaga barimo kuroba amafi. Bamwe mu babyeyi twaganiriye bo mu murenge wa Kagogo wa karere ka Burera, nk'umwe mu mirenge ikora kuri iki kiyaga cya Burera, baravuga ko bahangayikishijwe no kuba muri iki gihe cy'ibiruhuko by'impeshyi usanga bamwe mu bana birirwa kuri iki kiyaga. Ibi ngo bikaba biteje impungenge ko hari abashobora kuzagwamo, dore ko ngo rimwe na rimwe hari abajya bagwamo ku bw'amahirwe bakaruhurwa ari bazima, ndetse ngo hari n'abahatakariza ubuzima abandi bakaburirwa irengero. Kubera iyo mpamvu rero aba babyeyi bakaba basaba ko kuri iki kiyaga hacungirwa umutekano muri bibiruhuko, kubera ko ngo hari abana bamwe bajyayo baturutse ababyeyi. Rero nta kuni byagenda, ahubwo namwe nimudufashe kwa mugani, nk'uko ubu ngubu urabona aba bana baruhutse iyi ngezi babe nk'abayibagiye, kuko n'ubundi muri iyi mpeshi abana bakunze kugwamo byo nta nakubisha. Mudutabare ahubwo mudutabare. Naho ingezi rwose ingezi ndumva nanje ubwanje uko ngana gutya nagwamo. Mudutabare rero ndumva nta kundi byagenda. Byabura si haba igihe utumye umwana waje kumva ngo ararohamye, nanga nk'ubu ugategereza ukagera igihe ugiye gushaka kubera ubwo bwo kugira yarohama. Tuhadafite ubwako baragwa. Kuri iki kibazo ubuyobozi bw'umurenge wa Kagogo, nk'umwe mu mirenge ikora kuri iki kiyaga cya Burera, bwavuze ko ubusanzwe kuri iki kiyaga hari inzego z'umutekano zishinzwe gucunga umutekano wo mu mazi, zikanakumira abashobora kuza kuri iki kiyaga mu buryo butemewe. Hagati ariko ngo ababyeyi nabo barakangurirwa gukumira no kubuza abana babo kujya kuri iki kiyaga mu buryo butemewe. Uyu ni Mwambutsa Amani Wiriso, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kagogo. Kirarinzwe byo gicungiwe umutekano, habayo marine gusa nubwo wenda kiriya kiyaga kirinzwe, kuko ariko ntago twari ntago twakohereza umwana, ntago umubyeyi yakohereza umwana mutoya kugira ngo nuko azi ko hariyo wenda uburinzi, ahubwo turakangurira ababyeyi kwirinda kohereza y'abana. Muri rusange kubera uburangare bwa bamwe mu babyeyi bwo kureka abana babo bakajya kwirindwa kuri iki kiyaga cya Burera no kutubahiriza amabwiriza ajyanye n'imirimo yose ikorerwa kuri iki kiyaga, ngo biri mu bitera bamwe mu bana kwirirwa kuri iki kiyaga, bikaba byateza impanuka zikiberamo. Hagati abaturiye iki kiyaga bakaba basabwa kubahiriza amabwiriza yose ajyanye n'ibigomba gukorerwa kuri iki kiyaga cya Burera mu rwego rwo kwirinda akajagari no kuhajya mu buryo butubahirije amategeko. Gaston Nirembere, BTN TV. Rakoze Gaston Irembere. Reka twirikize mu ntara y'Iburasirazuba, aho abanyamuryango ba koperative Koprike Cyunuzi ihinga umuceri ni mu karere ka Kirehe batabaza bavuga ko ubuyobozi bwabo aho kubateza imbere ahubwo ngo bukomeje kubasubiza inyuma, bagasaba inzego zitandukanye kwinjira mu miyoborere y'iyi koperative bagakemura iki kibazo. Inkuru irambuye na Remy Ngabonziza afatanyije na Joseph Niyonzima.
wakagombye gukemura ikibazo cyacu ni perezida ariko twebwe nta buvugizi twabona bwamugeraho kereka nkamwe mutuvugiye yenda ni abanyamuryango ba Kopriki Cyunuzi ihinga umuceri mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Kirehe n'akarere ka Ngoma mu gishanga cya Cyunuzi bakomeje gutabaza nyuma yaho bavuga ko batigeze bagira uruhare mu kwitorera umuyobozi kuri ubu bikaba bikomeje kubageraho ingaruka zikomeye bitewe n'ibyemezo uwo muyobozi akomeje kugenda afata narumvise ko bwo president muri president ngo nibushayija uburyo yaje ngo ntumbaze ubundi ari executive muri njya murama kumva ngo ngo yabaye umuhinzi no muri mahwe kwe nge simpaze uwo nyine unabura uyumva muhe muri mahwe yamwe n'ubushobozi bwo guyobora eh kubera ko twebwe tutamutoye ntabwo bamushyize ku murongo ngo bamwamamaze bati abaturage mwitirimo umuyobozi mugomba gutora ntabwo tumwemera kubera ko tutigeze tumutora twebwe nta kuri Ngoma na Kirehe rero no kuvuga ngo twebwe abaturage n'ubundi ntabwo twamutoye bakomeza bagaragaza ko iyi koperative nta kikibamariye ahubwo inyungu zirimo kwigira mu mufuka w'uyu muyobozi ndetse n'abamufashije kujyaho nta wanze ukayobora ariko bagiye bajye gufata imyanzuro bagisha inama inteko bagisha inama abahinzi yuko niba bene ibihombo nk'iki byo turimo ubusi byo turimo u president vice president azi hano azi ngaruka yabyo ariko umusaruro uzaboneka tegeke uko ashaka agene uko ashaka ubwo rero wasanga ni ibihombo gusa baratugenzurira bakareba bakabona duhombye nyine ubwo nibo babitugenera tukubakatuganiriza amaherezo nta kindi nyine nuko nitumara guhomba tuzabihagarika wakora ikindi gihe nka tuvugira ko koperative yacu itagenda neza kubera abayobozi barimo kubera ko abahinzi ntabwo bafashwe neza kubera abaperezidanti amasoko abashakira umuceri nukuza bakatugenera igiciro ntabwo baduha ku giciro kigezwe nuko umva ibyo byose ni ubuvugizi mwagenda mukatuvugira ko abahinzi bakandamizwa kubera ko nta soko ashaka hirya no hino ahubwo we ni ukuvuga ngo nta handi mwemereye kugurisha kereka ku ruganda kwa Nkubiri kuri iki kibazo tuvugana n'umuyobozi w'iyi koperative Bushayija Francis bivuga ko atigeze atorwa n'aba banyamuryango nawe agaragaza ko yasabwe kuyobora iyi koperative muri aya magambo hanyuma ubu umujyanama natowe mu kwezi kwa cumi mwaka 2021 nibwo njyanama zagiyeho nabwo mbisabwe n'abaturage rero iriya koperative igenda no kwemera hari inzego za leta hari n'inzego zitugenga nk'amakoperative RCL hari inzego z'imirenge inzego zo z'uturere kangoma na Kirehe yewe nari igitifu njya muri pension bwari uburenganzira bwanjye nagiye muri pension ku bushake mfite imyaka 60 ndicara maze umwaka ivyo byose rero ni ibintu nasabwe nababwiye ko nzabafasha muri imanda imwe hanyuma tugategura abandi bashobora gukomeza kuko nagiye muri pansiyo ushaka kuruhuka mu gihe tumaze dutunganya inkuru tukaba twaragerageje kuvugisha ubuyobozi bw'intara y'iburasirazuba bw'u Rwanda n'ubw'amakoperative mu Rwanda RCA bose baruca bararumira kuri ubu umuyobozi Bushayija Francis akaba ari muri njyanama y'akarere ka Ngoma mu gihe amabwiriza agenga amakoperative nomero 001/2013 yo kuwa gatanu kuboza 2013 agiye nuko abagize inzego z'amakoperative n'abayobozi bakuru bazo bagomba kwitwara mu mirimo yabo mu ngingo yayo ya gatandatu ibibujijwe umuyobozi muri koperative agaka kayo ka 12 kutabangikanya mirimo y'ubuyobozi bwa koperative n'ubuyobozi ubwo ari bwo bwose mu nzego za leta aha umuntu akaba yakwibaza ni mpamvu ki bamutoye kuyobora koperative kandi afite izi nzego akuriye mu buyobozi bw'inzego za leta dukomeje n'andi makuru twabateguriye reka twerekeze mu ntara y'iburengerazuba mu karere ka Rusizi umwe mu baturage batuye mu murenge wa Nkanka bavuga ko bugarijwe n'ikibazo cy'ubujura bukabije hibaka bitangaje nyuma yaho hari n'umujura uherutse gutega padiri wa paruwasi ya Nkanka akamwambura ibyo yari afite ibyo abaturage batuye muri aka gace basaba ko hakazwa umutekano Akimana Ernest urugero mu bajura bambuye ibyabarimo na padiri wa paruwasi ya Nkanka uretse kugenda ku mugoroba atembera yagiye ahitwa kuri karitasi ageze mu nzira ahura n'abantu bamutegera mu nzira bamwambura ibyo yari afite birimo telefone ndetse n'ibyangombwa bitandukanye bakora mu ruhago rwo hejuru ku ikote bakoramo ibyangombwa bya moto ibyangombwa bya ngirangamuntu na permis n'amafaranga ageze ku 2020 byari birimo nyuma ariko bakajya bumva mfite amatelefone mu ikote mu ruhago rw'imbere nuko batizana ibintu byose ufite takana yuko muri kubinyakira ikigo ndi umupadiri batavanga ni na padiri sha cyakora ntanyuranye n'aba baturage bavuga ko batarenza saa 12 za nimugoroba kubera kugira ubwoba ko batagirwa mu nzira
bakabambura ibyo baba bafite ibyo ari byo byose dutse iyo uwo bafashe iyo yanze kukibaha nta kindi bakora nyine baramukubita ndo kumukomeretsa saa kumi za mu gitondo hari abo bari gutegera mu mayira nk'ubu bahari umukobwa aheruka gutegera hari hepfo baramukubita baramwangiza kugeza nubwo yagiye kwa muganga yari amaze iminsi rwose n'imihogo yarafatanye amajwi adasohoka neza kubera ukuntu bari bamukubise ubujura bwo buraturembeje mu murenge wa Nkanka n'imbibi za Gihundwe ubujura buraturembeje cyane nta muturage ukigenda mu masaha arenze saa kumi n'ebyiri mu muhanda kuko abajura bamutegera mu muhanda bakamutemagura bakamucutsa utwo afite twose ibyo avuye guhaha amafaranga yaba afite telefone abajura aho bameze nabi cyane guhera saa kumi n'ebyiri ntabwo wemere kuhaca urumwe nubwo mwa babiri barabafata bakabakubita ndetse bamwe bagiye bajya mu bitaro ngo hari undi bafatiye munsi yo kwa padiri umudamu wari uje gutura amaturo barayamujyana icyifuzo cyabo bose ni uko ubuyobozi bwashyira imbaraga mu kurwanya ubujura bukabije uko twifuza ni uko bajya babafata bakaba intangarugero ntihagire n'umwe bababarira icyo cyatubera cyiza tubona bwagabanuka umva cyakora iyo abasirikari babaga bari hano hafi ntabwo ubwo bujura bwakundaga kuhaba ubona sinzi icyakorwa n'irondo sinzi niba ryabashobora kuko bagenda bacungacunga kandi ikibazo cyabo ni uko bagenda kandi bitwaje n'imbwa kuko ubona abaturage biri kujya bibatera guhungabana icyakorwa ni uko inzego z'umutekano nyine zabuhagurukira n'abafashwe icyo nacyo kirakomeye n'abafashwe ntibongere guhita barekurwa kuko nibyo abaturage bavuga barafatwa bakarekurwa n'ubu byarakabije birenze cyane rero ikintu twakwifuza mwadufasha nk'abayobozi mwadufasha mukareba aba bana b'inzererezi badafite icyo bakora nimba mwababumbira ahantu hamwe mukabigisha imyuga bakareba nimba babona icyo bakora ku buryo batajya bashaka ibintu byo kwiba kuko numva ariwo mwanzuro mwadufasha hagati aho ngaho kuko abenshi n'imburamumaro usanga aho mu muhanda nyine nta kindi baba bari gukora ni ugucunga utwo abandi bakatubiba gusa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nkanka Ntivuguruzwa Gervais avuga ko bari gukusanya amakuru kugira ngo bate muri yombi abo bajura ingamba zo guhangana n'ubujura n'ababukora byo ni inshingano yacu nk'ubuyobozi twabanje kujya twibwira ko irondo ryacu rishobora guhangana nabyo ariko uko bitugaragara biragenda bigaragara ko harimo abajura bashaka gukoresha n'ubugizi bwa nabi bugera aho bushobora no guhohotera abanyerondo bacu ingamba ikomeye dufite rero ni iyo gukusanya amakuru ku bari muri ubwo bujura ndetse banabivanga n'urugomo ubu tukaba tugenda dukusanya amakuru yabo kugira ngo igihe nikigera tuzafatanye duhuze imbaraga tubavane mu bandi baturage si muri uyu murenge wa Nkanka hagaragara ubujura bukabije no mu mirenge ya Gihundwe na Kamembe buravuze ubuhuha Akimana Ernest BTN TV ku Nkanka mu karere ka Rusizi cy'ubujura kandi gikomeje kubangamira abaturage batuye mu murenge wa Karangazi mu kagari ka Musenyi ni mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba bavuga ko abajura bajya mu mirima yabo bakabiba ngo ntihagire n'icyo basigira kugeza kuri ubu abaturage bagasaba inzego zitandukanye guhagurukira iki kibazo Muyange Jean Baptiste zimwe mu mbogamizi bagaragaza ko baterwa n'abo bajura babugarije harimo n'inzara dore ko bavuga ko ntacyo basigaza inyuma ndetse ngo n'imyaka ikiri mu murima yaba yeze cyangwa siteze ngo bayiraramo bakayisarura inzara ahanini ituruka ku bujura kuko urasiga umwumbati mu murima ejo wajya kuwukura mugasanga bawutwaye umuntu arajya mu rutoki agasanga igitoki bagitemye nta muntu ukirya igitoki nta muntu ukirya umwumbati yewe yaba ufite isambu yaba udafite isambu twese dusonza kimwe kuko ufite isambu nawe ntabasha kubirya abajura baratwishe baratuzengereje abajura baratuzengereje cyane ubujura usiga ikintu ugasanga baratikoreye barakijyanye ariko nyine nabo bajura baramutse banabafashe nta kintu babakoresha niyo babonye barabafunga ejo bakagaruka bakongera bakatwibana none bakaducucura burundu tugasigara ku busa
abajura se iyo bwije barara mu mirima y'abantu namaze bitarana niwe ko bayapfumura hanyuma rero ubundi bigori urabibona uko bimeze uko nguko bweza ari butoya ariko kubera ko nyiri umurima atarajya gusarura bakajyamo bagasarura mbere ye yazajya kureba icyari kirimo agasanga nacyo gusa nanone hari ibyo babona nk'igisubizo mu guhangana n'abo bajura dore ko hari nabyo byifuzo byabo basaba inzego z'ubuyobozi kuba babibafashamo cyagakozwe nuko nyine abayobozi bahaguruka bakaducungira bakajya babafata bakanabahana bakabafunga kuko n'ubundi baramufunga ntago yamara y'ukwezi cyangwa amezi abiri ahita ataha ikeretse nk'ubuyobozi bubigizemo imbaraga umujura bajya bamufata bakagenda bakamuha igihano nta kuvuga ngo baramujyana ku kagari bamugezeyo arareye ejo azagaruka none se umuntu agiye umunsi aje akagaruka urumva icyaha yakireka bivuga ngo nibura bagiye bakamukubita nk'ukwezi tutamubona byaba byiza kurushaho ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugisha inzego z'ubuyobozi ngo twumve niba hari ingamba zaba zarafashwe mu guhangana n'abo bajura dore ko ari nabyo byifuzo by'abo baturage gusa ntibyigeze bidukundira dore ko no ku rundi ruhande usanga abaturage bagaragaza ko umubare munini w'abimukira bagenda biyongera muri aka gace ndetse batazi n'inkomoko yabo ari bimwe mu bishobora kuba intandaro y'ubwiyongere bw'abo bajura dore ko bahamya ko ababiba badaturuka kure ahubwo ari abaturanyi babo baba abantu umunsi ku wundi Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare Arakoze Umuyange Jean Baptiste rika twerekeze mu karere ka Rulindo aho umusore uri mu kigero cy'imyaka 25 y'amavuko yishe umugabo n'umugore babanaga yabishe abatemaguye aho ngo bari bavuye mu kabari ahazwe nka Shenga Mpuri ngo akabategera mu nzira akabica ubuyobozi bukaba bwasabye abaturage kugira umuco wo gutabarana Ndahiro Valence Papi Amakuru y'urupfu rwa Hakuzimana Zayasi na Nyirabanga mwabarise bari basanzwe bakora mu ifamu y'ubuhinzi n'ubworozi iherereye mu mudugudu wa Rukurazo mu murenge wa Masoro mu karere ka Rulindo yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ngaho bishwe urw'urubozo bishwe na Nizeyimana Patrick usanzwe ari umufundi ubwo BTN TV twageraga twasanze Nizeyimana Patrick yamaze kwishyikiriza amaboko y'urwego rw'ubugenzacyaha ribu bakorera kaje vuba bamwe mu baturage baganiriye natwe bashimangira ko Nizeyimana Patrick kugira ngo afate umwanzuro wo kwica banyakwigendera ngaruko bari bagiranye amakimbirane mu kabari bari barimo kunyweramo urwagwa ngaka kabari gaherereye mu gasantere ka Shenga Mpuri naho akabari mu murenge wa Masoro ngo ni nyuma yaho Nizeyimana Patrick yari yasabye nyirabazira mwabo Arise ko baryamana ngunda kamurahiri yagakara ko badashobora kuryamana ngo kuko afite umugabo babana ibyaje kuzamura umwuka mubi bagatongana nawe agafata umwanzuro wo kujya kubihisha haruguru y'urugo rwa nyirabuko Hakuzimana Arise ari naho yabatsinze abantu nk'abariya kwicwa mu buryo budasobanutse byatubabashe babatemaguye bamenaguye imitwe ku buryo mbese no kuba ducisha imbere babajyana ni nko kuyora udupande pande niko nabonye babazingazinganiye mu ihema igihano cyiza cyambere nabanje kumusabira kubanza kubazwa nk'icyumweru atarya rwose ubutabera bugashishoza ariko numva nta gushishoza kurenze kumukatira kiriya gihano gisumba ibindi ndabona ari amahano y'indengakamere umuntu atabona uko abisobanura n'uko abivuga ni ukuvuga ngo njye nahageze saa kumi akimara kuhava nyine amaje kubica yabishe nabi yabashinyaguriye ntago sinabona uko mbivuga yafashe umutwe w'umumama arawucoca neza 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 aracoca iki cyose aragicoca ukuzi bacoca umutwe w'inka nawe niko yamugize aragaruka yandukira ku mugabo nawe umugabo yaguye asa n'ububitse inda aragaruka aracoca iki ngiki aragicoca neza arakirangiza uretse kubona wenda iki cyahanga gusa ahandi hose yari yaharangije neza utabona isura y'umuntu umuntu ukiri muto ufite amaraso yo kuba yakora ntabwo twazi twakekaga yuko yatega abantu kuri ra rwego kuko yabisha urupfu rubi cyane urebye urupfu rwabo nta kindi kuko nta cyemezo cya muganga cy'uko arwaye mu mutwe birumvikana ko uburyo yabishe yanyweye ibiyobyabwenge uwahoze ari umugore wa Nizeyimana Patrick nawe ngo yagerageje gushaka kumwica ari nayo ntandaro yo gutuma batandukana ngo aragiye kumutera icyuma akakimutera mu kiganza
avuga ko ngo uyu mugabo we n'ubusanzwe yarasanzwe afite ingeso yo gukunda abagore cyane, akaba kandi ngo yaramaze iminsi yirahira ko azivugana Hakuzimana Zayas. Uyu bwo nyine rero abigambiriye nyine n'ubundi kwica, ariko nyine ubwo yabikoze nyine n'ubundi nyine yabikoze n'ubundi kuko n'ubundi yajyaga abivuga tubana. Twaganiriye na nyirabuko Hakuzimana Zayas ari ubyara nyirabazira mwabarise mu ijwi ryuje agahinda kenshi n'ijwi ry'ubukecuru agira ati: umugore umwe n'uw'imbere aha niwe waje kumbyutsa mu nyombya ati ntuzi ibyabaye ntuye, aransindagiza rero ingera ku irembo. Uwo bishe n'icyana kiba hakurya hariya, ariko ayo maroberwa nibwo nayumvishe yatangiriye. Yaje gusurwa n'umuyobozi w'akarere ka Rulindo ari kumwe n'uhagarariye polisi muri aka karere, baramuhumuriza bamubwira ko barakomeza kumuba hafi. Yabaga hariya ku mugore witabiriye kera umukozi. Umwe mu bayobozi b'iyi famu y'ubuhinzi n'ubworozi banyakwigendera bakoragamo badutangarije ko imfubyi eshanu uyu muryango usize bazakomeza kubitaho. Nitwa Juliette Yaramba, ndi directrice w'iyo kampani. Papi n'ubundi babaga mu ifamu kuko natwe tuba mu ifamu kugira tubashe gukora neza turi impande y'ibikorwa byacu. Abo bana batanu asize n'ubundi urumva ko ari twe tugomba kubarera kuko ni nanjye wari warabajyanye mu ishuri. Nyuma y'aya marorerwa yakozwe na Nizeyimana Patrick, abaturage bashimangira ko nganini byaba byatewe n'ibiyobyabwenge, haje kuba inama yitabiriwe n'ubuyobozi guturuka ku rwego rw'intara, inzego z'umutekano zirimo ingabo na polisi bahumuriza abaturage. Madamu Nyirarugero Dansira, guverineri w'intara y'Amajyaruguru, yasabye abaturage gutangira amakuru ku gihe mu rwego rwo kwirinda urugomo nkuru. Twinde rero kuba yende twahishira ikibi kugira ngo kwicungira umutekano ko dutangira amakuru ku gihe tugakumira icyaha kitari cyabo. Nibyo byiza ubu turi mu gahinda ahangaha, kandi iyo haba gutangira amakuru ku gihe uyu wakoze amabi aba yaragiriwe inama agahinduka ku buryo ataba yatuvukije abaturage babiri. Ndagira rero ngo mukomere kandi mwihangane, ubutabera buri gukora akazi. Ndizera ko bazakora mu nshingano zabo. Uwakoze amabi nk'aya ngaya nawe akabibazwa dukurikije uko amategeko abivuga. Uhagarariye polisi mu ntara y'Amajyaruguru, Chief Superintendent of Police Francis Muheto, yasabye aba baturage ko bagomba kugira umutima wo gutabara ngo kuko ugereranyije aho banyakwigendera babatemaguriye hakagombye kuba hari abaturage byibura babyumvishe bagatabaza bwangu. Ngira ngo bari kumwe hejuru yo baramanukana ko numvishe yambuka hakurya hariya, ngira ngo ni wabo bakura ibyo akura ibyo aza kwifashisha mu kwica abantu, arabatega arabatemagura aramanuka atyo aragenda muza ku station ya polisi aragenda ajya kuvuga ibyo yakoze. Bamwe numvishe bavuga ubusinzi, nubwo atari byiza nabyo gusinda ariko wumva ni ubugome cyane kuruta ntabwo wabo wasinze ukamanuka hejuru hari. Birabaje rero nta munyarwanda wari ukwiriye kuba agipfa muri ubu buryo. Amasaha bambwiye ko yari akuzemo ariko no kudatabara nabyo niba bavuze simbi tutacyabikurikirana niba batabaje, ariko umuntu umwe gufata abantu babiri agatema nta wuvuze nta wugize ute nta utabaye ntabwo byumvikana. Ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo bwashimangiye ko burakomeza kuba hafi iyi miryango y'ababuze ababo bakabafasha mu gikorwa cyo kubaherekeza mu cyubahiro. BTN TV mu murenge wa Masoro mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda. Ndindahiro Valensi Papi. Turacyari makuru yacu hano kuri BTN TV, mbibutsa ko kandi amakuru hari no guca kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda. Amakuru yacu reka tuyakomereze mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango, hari abaturage batunga agatoki inzego z'ubuyobozi ngo kuba zikomeje kurebera umuturage uri kubaka mu butaka bwabo ntihagire icyo babikoraho, ni mu gihe uyu muturage we ahakana ibivugwa na bagenzi be. Mahoro Samson.
Mu rukerera rwa mu gitondo mu karere ka Ruhango ahani mu kagari ka Munini abaturage bakoze imvururu zikomeye mu cyo wakita nk'igisa nk'imyigaragambyo mayaho uwitwa Mukabutera Christina yagiranye amakimbirane n'abagabo babiri basangiye ubutaka nyamara ngo Mukabutera Christine ngakajya kwaka icyangombwa ku buyobozi bw'umurenge wa Ruhango kugira ngo ngavugurire inzu ye ngaho kugira ngo avugurire inzu ahubwo ngo yaje kubaka arengera abaturanyi be geza naho inzu yaje kuyubaka rwagati mu muhanda ubundafunga amazu y'abaturanyi be umusaza agatabazira bureni avuga ko ngahantu bahaguze ari wombuka ari batatu ndetse ngo n'imbuga y'ubu butaka bose bayihuriraho ariko ngo baje gutungurwa no kubona Mukabutera yaragiye kwaka icyangombwa cyo gukuraho amategura kugira ngo ngazasakaza amabati ariko ngo baza gutungurwa ku byo yakiye icyangombwa atari byo yakoze ahubwo akaza kubarengera maza kubaka rwagati mu muhanda ikibazo mfite ni uko naguze inzu twaguze inzu turi abantu batatu buri muntu afite umuryango undi afite umuryango yego ikibuga turi twaba tugihuriraho none umwe akaba yaje kucyubaka we akacyubaka we nyine akingiriza inzu yanjye bino yabikoze ku ntegeze bino ni ntegeze ndabona binyuranyije n'amategeko kubera ko yubatse no mu muhanda inzu yanjye yubatse yirengera ntabwo yashyize ku nzu ntabwo yashyize ku nzu twamagaye umuyobozi wa umusedo w'akagari ka Munini Yego. Nyuma y'icyo gihe rero yashatse kubaka imbere yacu turamwangira tumwangiye ajya ku kagari gitifaraze gitifaje amwemerera kubaka amwemereye kubaka ndamubwira ntese kumwemereye kubaka imbere ye nanjye ni nubaka imbere yanjye uriya muryango wundi uzaca hehe kitifata ndababwiye ngo buri wese azubaka imbere ye bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo uyu Mukabutera nakomeza kubaka arengera abaturanyi be bizakurura amakimbirane ya hato na hato akunze kumvikana cyane cyane amakimbirane ashingiye ku butaka abaturage bakifuza ko nk'ubuyobozi bwakiranura aba baturage yakiri kare bataragirana amakimbirane nk'aya mu bushishozi bwanjye niba ubuyobozi bw'akagari bwaramubwiye ko agomba gusana none hakaba habayeho yuko we yubaka ndumva njye wari ikosa kana amakimbirane tuvuga nk'ubuviyatori urunuka n'umuntu w'umusore acakiranye n'uyu Mukabutera bari kutubwira nuko atari kugaragara uva ko haba ikibazo urumva ngo umuntu yagufungiye umuryango bya bindi bizana amakimbirane ugasanga abantu bararwanye kandi bitari ngombwa kuko ari ukusana hejuru gusa hanyuma ya aranga hose ntazavuka ari byatori ari gatabazi ari Mukabutera aha bose bakaje bakihura gihurira ku cyose tagiye iri umubyeyi bana bawe bafitanye amakimbirane umubyeyi urabakiranwa abaturage nabo barasaba ko barenganurwa n'inzego z'ubuyobozi dore ko ngo bagerageje gutakambira ubuyobozi bw'inzego z'ibanze ariko ngo ntibagira icyo babamarira umuyobozi w'umurenge wa Ruhango niwe ngo yagize icyo yabafasha ndetse ngagerageza no guhagarika uyu Mukabutera kugira ngo arekere kubaka uyu Mukabutera wakomeza kugenda yubaka niba umuyobozi ashobora kwemeza ikintu ataje ngo akize abantu ahubwo akabatera amakimbirane ni ikibazo icyo tugutumye ku muyobozi w'akarere no ku rwego rw'ubutaka ni ukugira ngo nibuza baze bakemure ikibazo kiraha kitazadukururira amakimbirane turagutuma kugira ngo uzaze bazaze baturenganure turarengana urabona ko badushyize hano mu gikari uyu Mukabutera Christine umunyamakuru BTN TV akihagera bamwe mu baturage bamubwiye ko ngo yarahari nyamara aza guhunga itangazamakuru yirinda kugira icyo yaritangariza twagerageje ariko kumuvugisha ku murongo wa telefone maze atubwira ko ngo ibyo ari gukora biri mu kuri ndetse anatubwira ko ngo ntanze ari kubaka ahubwo ngo ari kubaka ibaraza oya ni ugusana ubundi se iyo ibyo ni cyo bari gukora urabona arenze oya bari kukubesha n'ubundi ntabwo izagera hejuru ni ukugira ngo tuzashyireho ibati n'ubundi umuntu aba yicaye mo imbere areba hakurya kandi rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Ruhango umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Ruhango Nemeyimana Jean Bosco wavuga ko ngo yohereje zimwe mu nzego z'ibanze ngo zihagarike uyu muturage ariko ngo ntabwo bari bazi ko uyu muturage yakomeje kubaka ndibuze kugikurikirana nari nanohereje umuyobozi w'akagari ngo agende arebe uko bimeze ariko ukurikije uko babivuga icyo bapfa n'imbuga yego rero twari twasabye ko bafite bashaka ufite icyuma kibishinzwe yego kikabagaragariza imbibi zabo
Hanyuma ugira ibyo akora akabikora byemewe n'amategeko. Hirya no hino hakunze kumvikana amakimbirane nk'ayashingiye ku butaka. Iyo adakurikiranwe neza n'inzego z'ubuyobozi ngo akemurwe hakiri kare, akunze guteza ibibazo bya hato na hato bikunze gukurura amakimbirane, akunze no kuvamo urugomo rukomeye. Akenshi na kenshi amakimbirane nayo agateza n'impfu zitunguranye. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samson. Aha ndi ndahazwi nko ku Muremera, ndi mu Kagari ka Munini, ni mu Karere ka Ruhango, ndi mu Ntara y'Amajyepfo. Yakuzi Mahoro Samson, makuru yacu reka tuyakomereze mu karere ka Nyamagabe, aho bamwe mu baturage bagaragaje ko babangamiwe no kuba badafite ubwiherero bwujuje ibisabwa. Kuri ubu buyobozi bw'akarere ka Nyamagabe bwatangaje ko bagiye kubahagurukira bitewe n'uko ngo ibi usanga biterwa n'imyumvire. Inkuru irambuye na Iradukunda Jeremy. Mu minsi yashize nibwo BTN TV yabagejejeho inkuru y'abaturage batuye mu Kagari ka Ngiryi, umudugudu wa Kibanda mu Murenge wa Gasaka mu Karere ka Nyamagabe, bavugaga ko nta bwiherero bafite, bityo biri gukomeza kubatera indwara. Ngo dore ko ngo babemereye amabati ubwo bageraga ku Murenge wa Gasaka, gusa ntibayabahe n'ubwiherero bari barubatse nabwo bukagenda buhirima nk'uko babigarukaga icyo gihe. Habuze ubushobozi, ntacyo badufasha tu harubatse pe ako isakaro bwarabuze, tezwe ingaruka umwanda uko uba anashaka niyo karamu ntayo wifitiye nta kigenda nyine biracweza nyine uramubwira akikiriza, ariko bya bindi akagenda kwigamira ntagira icya ubwiherero bwo nta kigenda. Ubu ni ukwifashisha gusa nta kigenda, ntabwo bwubatse nijoro. None se ubu urabona hari wari uturuka hariya yakubona, uturutse hepfo yaba kureba, ntabwo ushobora kujyamo ku manywa ukeretse nk'aba ngaba nyine bajyamo, ariko wowe mukuru ntiwakwiye kujyayo. Twagiye ku Murenge baduhamagaye abantu bafite za tuwarete ngo baduhe amabati na bimwe bashyira hasi, noneho icyo gihe turasinya bagiye kuyaduha, umuyobozi aravuga ngo birahindutse ngo ntabwo ngo tukibahaye ngo mwari byo tugiye kuzuza. Ni ukuvuga ngo ntabwo zimeze neza, ariko twariyeranje dukoresha utubati dushaje. Kuri isuku ntawe uyanze pe, ariko kubera ubushobozi buke ugasanga nyine ntabwo biri kugenda neza, ariko ayo mabati abonetse n'icyo kintu gipfundikira isuku nta kuntu umuturage atayigira ihamye. Yego ko mana atanasakaye akagira cyagashinga uduti, yashinga uduti akabura isakaro akareba nk'utuntu tw'amashashi arambikaho. Icyo gihe twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Nyamagabe gusa ntibyadukundira, ariko kuri ubu ngubu Habimana Tade ni umuyobozi w'akarere wungirije avuga ko iki kibazo atarakizi, ngo gusa bagiye gukurikirana. Ariko nanone abaturage bakwiye guhindura imyumvire bakumva ko nabo ku giti cyabo bagakwiye kwiyubakira ubwiherero, kuko kuba bafite ubwiherero butujuje ubuziranenge, ndetse bamwe na bamwe bakaba nta n'ubwiherero bafite, cyari ikibazo kibangamiye imibereho myiza y'abaturage nk'uko abitangaza. Gusa avuga ko bagiye kubikurikirana iki kibazo kikaba cyakemuka. Ubwo rero turi no mu gihe cy'ubukangurambaga bw'isuku. Muri uyu mwaka rwose dufite twagize amahirwe minisiteri turebera Minaroc iduha iyo guidance, iduha by'ingenzi twagenderaho. Ubukangurambaga bwaratangijwe mu mirenge yose, mu tugari hose, kandi turakomeje gukangurira abaturage kugira ngo bagire isuku bahereye aho bari mu ngo zabo. Kugira ubwiherero muri rusange ni kimwe mu biba bigize imihigo uturere twese. Nyamara mu mihigo y'umwaka 2021-2022 akarere ka Nyamagabe kaje muri dutandatu twitwaye nabi, ariho aba baturage bahera bavuga ko ngo ubuyobozi bw'aka karere butabegera bube bwabagezaho ibibazo baba bafite, kugira ngo basenyere umugozi umwe mu rwego rwo gukemura ibibazo biba bigaragara mu duce dutandukanye. Nje ndi Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Nyamagabe mu majyepfo y'u Rwanda. Ari makuru yacu hano kuri BTN TV. Reka mbibutse ko kandi aya makuru hakomeje no guca ku mbuga nkoranyambaga zacu. Umuturage witwa Bazimaziki Afrodisi arasaba ubufasha ndetse agatabaza nyuma yaho avuga ko yaterejwe Nyabingi kuri ubu zikamuteza kwangara, aho havuga ko atazi naho umuryango we uherereye. Ibarushimu we bihoye ikike ve Christian.
nibwo nagiye kwivuza ngenda nivuza mu bavuzi batandukanye bakansobanurira ko ari umuntu wantanze igitambo ariko bisaba ko njyana y'itungo y'ibihumbi 30 bagatanga igitambo kugira ngo bambohore yanteje za nyabingi ngo afite nyabingi ngo bitanwe niba ari karashika ngo izikampindura ibitekerezo hari n'indi ntibuka izina ryayo nayigendera mu migendera n'imikoreranye ngiyo ngiye ibyo ngiye gukora byose ababireba bazimaze icyo Afrodis w'imyaka 33 y'amavuko ugifite ababyeyi bose avuka mu karere ka Ngororero umurenge wa Kageyo akagari ka Rwamamara mu mudugudu wa Mubuga avuga ko yatererejwe nyabingi nyuma yo kuzitererezwa ubuzima bwe bukaba bwaragiye mu kaga aho kuri batagifite aho aba umuryango we ugizwe n'abagore batanu ndetse n'abana babiri akaba atazaho bahereriye ndetse na ubuzima bwe bukaba buri mu kaga nubatse inzu mu rucaka kuyigurisha mu rugo barabyanga inzu ndagenda ndayisenya ndayigurisha ngurisha amabati n'ibiti asigara ikibanza cyonyine maze gushaka abagore batanu mfite abana babiri ariko mu bana babiri mfite nabo nta n'umwana rwose n'umwaka urashira n'ibiri gashira n'abana banjye bose nta n'umwe nzi yari nta kintu mbafasha mbayeho gutya kuko nanjye birakomerewe ntabwo ndi murohewe biraza nkumva ntangiye nkajagarara mu bwonko nkumva sintekanye nkabura amahoro nkumva nahaguruka nkagenda niyo ntazi niyo ngiye nkumva ngo mba mu nzu y'ibihumbi 70 ariko nayo kwishyura ni ibibazo kuko no kurya ubwabyo ntago bimfa kunkundira ubwo naho mbu tuvugana nta materano ndyamaho nje mbaho mbayeho nk'amayibobo mu by'ukuri ndyama ku mufuka mu by'ukuri avuga ko yagiye kwivuza agasabwa n'abavuzi gakondo gutanga igitambo cy'ibihumbi 30 by'amafaranga y'u Rwanda ariko aya mafaranga kuyabona bikaba byaramubereye umusozi biruhanya abona atazaterera mu gihe akora akazi k'igifundi agahembwa ibihumbi 70 by'amafaranga y'u Rwanda buri munsi ariko atajya amenya aho aya mafaranga ajya gusa ngo ku kazi yicara yirukanwa ku buryo ntaho akora ngo buke ahagaruke agasaba ubufasha bwaba ubw'amafaranga yo kwivuza ndetse n'amasengesho nubwo avuga ko iyo yagiye mu cyumba cy'amasengesho akomerezwa kurusha ariko mu byukuri nta rugo bwakabaye bubura kuko no mu kazi nkora ayo musabwa nyabona mu gihe gito ariko sinabasha kuyabona kuko imbaraga zinumba hari uburyo bingendekera mu buryo budasanzwe mfite n'abandi bantu bari muri Tanzania bo hafi tuziranye babiri nabo bajya bamamagara ngo nimbona ubushobozi nzajya ariko mu byukuri kubona ubushobozi ni ikibazo ni umumama ukoresha amasengesho nawe ibiki yari yambwiye nuko yari yansobanuriye arambwira ati ikibazo cyo mbiziho nuko mu rwego rwo kukuvura bamenya amaraso atari byiza ambwira ko afite ubundi buryo bashobora kubikoreshamo abingiriyemo akangenderera i Bugande byakunda njya ngerageza kugenda hari naho njya mu byumba ariko muri iyo minsi noneho uko njyayo nibwo mpura n'intambara zikomeye none nkarushaho kubura n'ubitekereza nkatakaza no gutekereza cyane kwikontorora bikabura burundu ku buryo no kwigabura ubwabyo biriho bimera intambara iyi pantaro namba yundebana niyo pantaro mfite imbere n'inyuma namba ari pantaro imwe ikazarinda isaza nkazonyera kugira gutekereza ko kugura indaruka indi yashaje na bogisi bimwe mu buzima bwanjye nkabasha kuba nakwivuza kare ko natandukana n'uyu musaraba mu by'ukuri ntacyo usaba abanyamasengesho n'abakozi b'Imana abakozi b'Imana bafite ububasha bansengera bakantumaho habishuti Jean Pierre n'umuvuzi gakondo avuga ko apfumura cyangwa kwerekwa avuga ko abazimu batererezwa abantu mu buryo butandukanye ariko bongera guterekererwa bagaturiza umuntu bityo nabazima ziki Afrodis yakira birashoboka ko imyuka mibi bashobora kuyikoherereza cyangwa se bakayigutongera cyangwa bakayiguterekera hanyuma ikaba yakugiraho ingaruka nyinshi zitandukanye nibyo rwose nibyo abantu bagasara abantu bakagira ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe ntibahinge ntibeze umuntu yakora itungo rigapfa undi nawe bakamuzingira kuri babazimu ntabashe kubyara ibi byose bituruka kuri abo bazimu abantu babazi bazi gukoresha ibijyanye n'abazimu n'igicumbi noneho abantu bakabaterekera bamara kubaterekera nk'uko umbwira ngo uwo muntu bakaba bimwoherereza bikozwe n'umuntu umwe wo mu muryango cyangwa se n'undi muntu utamwifuriza ibyiza akabimwoherereza akabura ubuzima none icyo afashe cyose kigafata inzira kikagenda nibyo bakunze kwita ngo inyatsi ngo intezi ngo abazimu rero iyo tumaze kubibona twebwe nitumara kubyibonera kuri ibyo byose afite tuzabimuhagarikira nibyo bita kwicaza imandwa cyangwa se kwicaza igicumbi nitumara kubyicaza nanabishaka
tubyoherereze ubyohereza tubimwoherereze nawe agende yumva uko biba bimeze nk'uko nguwo ameze uwo bazimaze iki bimufata bikamugira gute hanyuma tubimwoherereze nitumara kubimwoherereza ha dukore nicyo bita kumutsirika ku buryo nta wakongera kumuterekera abakozi b'Imana nabo bemeza ko bibaho cyane ko imyuka mibi abavuzi bo bita abazimu biterezwa abantu ariko nanone imbaraga z'Imana zibatsinda uwabitererejwa gakira icyaha cy'amaruzi mu mategeko y'u Rwanda mu ngingo ya 141 gihanishwa igifungo cya burundu nkuko bigaragazwa mu ngingo ya 142 143 144 gusa bikaba bigorana kubona aya maruzi yo mu bwoko bwa kinyarwanda kuko kwa muganga bataje bayapima ari naho bazimaze iki yitabaje polisi y'u Rwanda ngo ibe yamufasha akaza kubwirwa ko uburuzi yaruzwe budashobora gupimwa mu gihe butari mu maraso nagerageje gusaba no muri polisi y'igihugu iyi nimero bahamagara ya polisi y'igihugu nigeze kuyihamagara nayo ndabasobanuza ariko bo nabo barambira bati rero ikibazo dufite twibyo ntabwo tubyemera ati ntago ibyo bintu tubyemera ati kireke yaba ari ibintu bashyira mu mubiri ari naho bikunda kubera ingora bahizi kuri bamwe mu bavuga yuko bakunda kurogwa uburuzi bwa kinyarwanda ibarushimwe biwe Kikeve Christian BTN TV i Kigali arakuzi barushimwe bihukike Ve Christian rikatwerekeze mu ntare burasirazuba aho mu murenge wa Kigabiro mu karere ka Rwamagana abaturage batuye mu dugudu wa Gahonugo ni mu karere ka Rwamagana bakomeje kuvuga ko babangamiwe no kuba bamwicura burindi bitewe nuko batagira umuriro w'amashanyarazi aho bashimangira ko bamaze imyaka irenga ine basezeranyije ko bazabaha umuriro w'amashanyarazi none ngo amaso yaheze mu kirere Fulgence mubasha nkwaya gukora ibirometero bisaga bitatu bajya gushaka umuriro wa telefoni bagera naho bacaginga bagacibwa amafaranga 50 ni kimwe mu bibazo bigaruka n'abaturage batuye mu mudugudu wa Gahonogo akagari ka Nyagasenyi umurenge wa Kigabiro mu karere ka Rwamagana bavuga ko baterwa no kutagira umuriro w'amashanyarazi nyamara begereye umujyi wa Rwamagana icyo bo babona nko kwirengagizwa kuko ibindi bice bigeranye byawuhawe bagahera ko basaba ubuyobozi ko bwabafasha no bakajyana n'abandi mu iterambere n'umuriro nta muriro tugira umuriro ubuherere ya ku muhanda ubu muntu ucane na nicaneye imiriro yaje ubu ukagenda wikotesha bakawuguha ukajya wishyura gake gake tugize amahirwe nta kimana yari yabikoreye kandi Paul Kagame ibintu yakoze n'ubundi nabyo twizera ko bishoboka bizabaho kuko ubu ngubu aha ngo hitwa Rwamagana ariko twiye tuhareba tubona atari nk'Irwamagana ni nko kujya mu Gisaka mu cyarahubwa aha tuhabara nk'aho atari Irwamagana ni nko mu bindi byaro bindi byashobewe kuko natwe twarayobewe kandi ngo dutuye Irwamagana umujyi uri hafi turabwene ariko nubwo uri hafi ibyo ari byo byose ntago iterambere ryageze ahantu hose twe ntibiratugeraho uretse gushimira Imana nyine ko dufite amahoro nta nduru nta ntambara nta kiza Kagame yazigabanyije ariko ubundi natwe dufite ibibazo ibibazo byo mu gato byaturi mu gihe cyo kujya kwa Magana rero tugadusaba natwe ko baduhumurire nk'abandi bwami kubona dutumurire nka telefoni sinacaginga sinacana nta mu kizima ni gucana ka peteroli mu gatatu wa kumva ko ari ikibazo n'abakozi bareze baraje hande aho ngaha hafi yaba afite imiriro bagapima metero zihari kugira ngo bazaduhe umuriro barapimye yashizemo umwaka ariko ntibengize bagaruka niyo ni telefoni y'abakozi ntavuga ngo habuze ni konteri ngo zarabuze ngo ntazi gihari niko ngo niyo ngo twabibona twakifuza umuriro rwose ingaruka zo gutugira umuriro ni nyinshi kubera yuko na ubwo butadeba na za bushe ibyo ngibyo byabonye agaciro n'ubwo nibyo bifite agaciro mu mabutike ikindi ufite umwana w'umunyeshuri ntiyashobora gukora tibe nijoro izo buje ntabwo wayikoreraho tibe n'ako katitoro ntabwo ukoreraho tibe ibibazo mbega ni byinshi ku bijyanye n'umuriro umuriro turi hagati y'abandi hakurya umuriro urahari no hakuno umuriro urahari ariko twebwe nta muriro dufite kandi tuba dufite abana biga bakeneye gukora ama etide umwana agatsinduka buri kubigira kubera ko atabonye igihe cyo gusoma twifuza ko mwadukorera ubuvugizi tukabona umuriro nk'abandi n'ayo mazi natwe tugashobora kwiteza imbere
uwo muriro uhari twashinga n'amasaro de fatire tukiyogoshesha tukaba twasuka natwe tumeze. Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu abaturage badahabwa umuriro nyamara nabo batuye murenge w'umujyi wa Rwamagana, ku murongo wa telefone umuyobozi w'akarere ka Rwamagana Mbonye Muvunyira Jabu akaba yabwiye umunyamakuru wa BTN TV ko iki kibazo akizi, ngo gusa bakaba bagenda bageza umuriro mu bice utarimo bitewe n'ingengo y'imari bafite. Ahera ko yizeza abaturage ko mu mwaka utaha w'2024 nabo bazaba bawugejejweho abasaba kwihangana. Ku bufatanye na REG ahantu hose hatagira amashanyarazi ubu turahaze, twarahamapinze kandi buri mwaka w'ingengo y'imari harirayo inshyashya zigenda zubakwa z'amashanyarazi. Nibuze rero ngo niba aho ngaho ntarayo ntihagera akaba hari amaguru y'abaturage benshi, naho rwose naho tuzahageza nta na hamwe tutazahageza, gusa ntabwo tubikorera umunsi umwe kuko ingengo y'imari ntibihagije ngo umunsi umwe turabe tuyahageje, ariko nibura buri mwaka tugenda dushyira amashanyarazi ahatageraga. Ubwo rero naho rwose mbabwire ngo hari icyizere, ntabwo nakubwira ngo n'ejo cyangwa ubundi bishobora kuba nyuma y'amezi make cyangwa menshi, biterwa n'ingengo y'imari ihari bikanaterwa n'igice twabambwa iki gice twajyana dusaranganya, ariko icyiza kirimo ni uko bitazageza mu mwaka wa 2024 naho batahageje amashanyarazi muri uyu mwaka utaha. Kuba aba baturage batuye mu ntambwe nk'uvuye muri satire y'ubucuruzi ya Rwamagana nyamara bakaba nta muriro bafite, ahubwo arahawe ibindi bice bibakikije bo bagasigara hagati, bikaba ari kimwe mu bituma abaturage bagira impungenge ko no muri gahunda y'imyaka 7 yo kwegereza abaturage ibikorwa remezo NST1 yarangira ntawe babonye. Fulgence Mubashankwaya, BTN TV, mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Kigabiro mu ntara y'Iburasirazuba. Kuri uyu wa gatatu kaminuza yigisha ubukerarugendo, ubucuruzi, amahoteli n'ikoranabuhanga ya UTB ku ishami ryayo rya Kigali yashyikirije abanyeshuri bitwaye neza bourse. Bamwe muri aba banyeshuri bakaba bavuga ko bashimira iyi kaminuza kuri aya mahirwe adasanzwe yabageneye. Inkuru irambuye nayo barushimpuwe Bihoye Kikeve Christian. Aba banyeshuri batandatu bavuye mu basaga 118 barushanijwe bavuga ko kuba bahawe iyi buruse n'iyi kaminuza bizabafasha gukurikirana amasomo yabo neza nta birantega bafite, bagashimira ubuyobozi bwayo. Nitwa Iranzi Shekina, cyonyine bizamfasha kuhagura ubukerarugendo byaba ari mu gihugu cyanjye cyangwa hanze, kandi ino scholarship nimfasha nkaba ntafite ibyo bintu bi bimbangamira ku ruhande. Nitwa Kanyamuneza Eme Esther, nturuka i Burundi, ndi umurundikazi. Nari ndarizi ko ari ishuri ryiza, mbona amahirwe yo kwaplayingaho, none nkaba nagiriwe n'amahirwe yo kuronka scholarship. Ni ukuri nanezerewe cyane, sishobora kubivuga, byanezereje cyane. Bizomfasha kwiga n'umwete mwinshi, ndabishyize ku mutima kandi no kwiteza imbere. Ni ibintu bishimishije cyane kubona abantu barenga 118 nza ndumo umunyeshuri wa gatatu, ni ibintu bishimishije cyane. So kinabwira ITB ni university nziza itanga opportunity ku banyeshuri, nawe mubyeyi wazana umunyeshuri wawe ukirebera ibyiza byawe. Yego, nashimiye ino campus yampaye amahirwe kandi ndabizeza nashidikanya ko nazabatenguha. Kubona ino scholarship bizagabanyiriza navuga nk'umuruho ababyeyi banjye bakusi kenshi school fees bayibonera ku gihe. Ndizera ko nazagira imbogamizi mu gukora ibizamini byanjye kuko nzaba mfite uburenganzira bwo kujya gukora nta kibazo mfite. Ababyeyi babo bari babaherekeje mu gusinya amasezerano na kaminuza yo kwishyurwa amafaranga y'ishuri, batangaje ko ntako bisa kuri bo gufashwa gutwazwa umutwaro wa minerivare, bityo amafaranga bagombaga kuzarihira abana agiye kubafasha mu bindi bikorwa by'iterambere ryabo n'iry'imiryango. Rwose nishimye cyane, byandenze, bizanyorohereza na cyane cyane ko hano mfite n'abana babiri, urumva byari kuzamvuna ariko ubwo bizanyorohereza. Ni ukuvuga tuzasigara twishyurira umwe, uyu wundi nawe bibe byoroshye nyine umutwaro ubugabanutse. Ijambo ryawe kuri iyi kaminuza ni iri, icyo wababwira? Iyi kaminuza nayikunze ntaranazana n'abana hano, bitewe n'amakuru nagiye numva, amahirwe bagenda bategurira abana, wenda ntanze nk'urugero kugira ngo byumvikane neza,
hari abana babona opportunity zo kujya muri Qatar, kujya muri Dubai. Ikindi kandi na abana benshi barangije hano ntabwo bakunze no kubura akazi hanze, usanga abantu babifuza bitewe n'ubumenyi bahakura. Byakiriye neza cyane, ndanezerewe kubera ko hano hanze buri wese arabizi yuko kwishyura amafaranga y'ishuri bigora. Kuba rero ngize amahirwe yuko campus imwishyuriye ni ibintu by'agaciro cyane, kuko mu mafaranga nari gusohora murihira hari ikindi nzayakoresha. UTB n'ubuyobozi bwayo ndabashimye cyane. Iyi gahunda bashyizeho yo kurihira abana amafaranga y'ishuri ni ibintu by'agaciro. Umuyobozi wa kaminuza ya UTB Professor Simeon Wela ashimira aba banyeshuri bitwaye neza mu bizamini byabahijije amahirwe yo kwishyurwa amafaranga y'ishuri, ndetse agashimira ababyeyi babo bamufashe ndetse bakanababa hafi muri ibi bizamini, aho yatangaje ko iki gikorwa impamvu yacyo ari ugushishikariza abandi bana bakiri inyuma gukora cyane baharanira ko nabo bazagira aya mahirwe. Muri ubu buryo turifuza kuzamura no guteza imbere abanyeshuri baba baratsinze neza muri iki ishuri ryacu rya UTB, ndetse kandi bikanatera imbaraga abandi banyeshuri by'umwihariko abari kubibona, ku buryo nabo bashobora kuvuga bati umwaka utaha natwe dushobora kuba twagira aya mahirwe. Turashimira rero by'umwihariko abangaba batsinze, ndetse kandi tukanashimira ababyeyi babaye hafi. Aya ni amahirwe akomeye ku babyeyi. It is a great help to parents. Ibizamini bihabwa abanyeshuri bashaka kurihirwa amafaranga y'ishuri na kaminuza ya UTB, ibyo uyu mwaka byitabiriwe n'abanyeshuri 118 barushanwaga mu kizamini cya mbere, aho cyatsinzwe n'abagera kuri 29 bongeye gukora ikindi kizamini kiza gutsindwa n'aba batandatu bahawe izi buruse. Iki gikorwa kikaba gikorwa buri mwaka. Ibarushimwe biwoki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Surije amakuru twari twabateguriye, reka mbashimire cyane mwese twabanye muri aya makuru, mwari kumwe nanjye Liliane. Iradukunda, Imana ibarinde.